Araza ngo tujye. Azane n'amazi duteke koko. Amazi ntayo arimo. Ariko mbe mutegereje. Gusa hano ndabona nasa nabi, reka mbe nkoreho imyanda, araza kuvoma duteke. Mariya, Mariya! Oui. Ko utayongeye ubwatsi, ndebe n'ubundi yabumazera. Asida mase igihe wagiriye bw'ingere mu masaha utaye kandi ugumira kanya ubwe ngo ukeneye kurya, nta n'amazi na make arimo hano mu rugo. Koro Mariya, ubwo uvuga kuvoma no guhinga ntibyoroshye, ahubwo inzara yo noneho nabi wajya rubizi. Yego, uraje ubwe ngo ukeneye kurya, nta amazi ahari na make, gusa utatekesha iki hano? Usobe gukura niwo murimo wakoze uyu munsi wose. Ahubwo umva nkubwire, umva se, wankandamiza utankandamiza nahinga, ntubona ko mpinguye, ndimo ndahinga nk'ubuhinga bwa nyuma. Uti gute? Mfite indirimbo ngiye gushyira, ngiye muri studio. Aha, izo ndirimbo zawe. Umenye ko nzagutwara n'i Kigali. Wowe. Uravuga ngo nta ndirimbo mfite. Ngenda kubuza ukuntu nzagera i Kigali, nkitaho indirimbo ya mbere utankuza nawe i Kigali. Ahubwo ngwino nkwereke ikiraro ngiye nkuririmbire rimwe, banze wumve ukuntu mfite imirongo irimo iranzengurukamo njyewe. Kanze nombe. Ubwo se ninkugeza mu mujyi, bane bazagutwara batanankora. Yeah. Indirimbo ya Rukundo. Ngo? Ndimbira numve. Ahubwo wowe nkorera beat. Ye, naramukunze, ndamukunda cyane, niyo mpamvu ndi i Kigali, naje guhiga umugati, nzamutunga paka mushyire mu rugo, mwereke ababyeyi. Ye, ariko ubu n'umurangi kutamara ku mirongo. We, nkorera beat, ariko nkorera beat, wanyumvise? Ahubwo kubizi. Ye, naramukunze, nzamukunda paka, ngiye kuzajya imahanga aho bita i Kigali, nshaka imigati mushyire mu mago. Umurangi neza ariko. Ahubwo ngiye, reka ngwize ukuri, nkiva studio ubundi gata tujya wa studio i Kigali niho tuzaba. Umva, urabizi, ahubwo tugende mu Ariko Damase, Karame. uri mu biki? Urimo uririmba, urimo uratekera, uri mu biki? Ndimo ndarepeta. Uri kubwanuka wowe, njye Oya, kukwereka ndimo umuntu. ndarepeta. Wowe, njye kukwereka umuntu ukuzamura impano, ureka ubwo. Ah, mushiki wawe, wabyumva ko bitangiye kuza? Ahubwo wowe kubita, umva, kwakwanya. Arahita abinyigisha neza. Umva, kwakwanye neza, gira vuba vuba. Gira vuba ugende kwereka uwo muntu. Akasaba ngo ngiye kumuzamura uzongera kumbwanga iki n'iki ngo urambenga. Umva, bikore turebe ko yazamuka. Umva, ni ukwita kujyana iki, ariko se sha, uri mu biki ko mbona utinda? Oya, nuko nshaka kujya i Kigali shawe. Reka nkubwire, nzakujyana i Kigali none utinda. We, twagiye tugasanga agiye. Ahubwo nimugende, mugire vuba. Ubwo tubonane, tugenda sha. Arahita abikora. Neza cyane. Oya, we tugende, banguka. Ariko se ubu urafunga iki? Urafunga iki? Byihorere. Turahita tumubona. Ako kanya. Ariko se ubu uratunganyira iki? Yeah. Yes. Harya ngo muri uno mudugudu bose ngo ntabwo tuzavuga. Ubundi nta hantu hatari n'umuhanzi usobanutse se nkanjye. Ngiye kuzajya mbakorera hip hop. Mpite mba na mwarimu wa hip hop. Ndabesha abafana banjye. Ugahita ukora nka hip hop, ugahita wemeza nk'abantu. Ya, rubyiruko rw'u Rwanda, mbabwiza ukuri. Njye narenze imisozi myinshi ntembera. Nasanze ababyeyi batwibazaho. We. Arumvisha urwo rujyana ninjye nkahita dukubita hariya ku kabari, hariya ntabwo bahita bemera, bagahita banyemera, bagahita banangurira n'inzoga. Umva, njye kukujyana ku masture. Uriya ndi kumva se? Wamwumvise? Wo gusara ni ugushirika. Umva, agiye mu gitaramo ari ku kabari. Ko mwinjira muri studio mudakomanze? Studio? Ntabwo nakubwiye we kangahe nitora? Studio ni iyi ngiyi. Nari muzanye ngo umwigishe. Bakwita ndesha? Damascene. None se urifuza iki muri studio yanjye? Bo, mfite indirimbo ihora inzengurukamo nshaka gukora, noneho uyu muvandimwe ageze mu rugo ahita ambwira yuko hari umuntu afite nka master wangisha kuririmba neza, nkaririmba fresh, ijwi rikagororoka. Njyewe rero ndi umuntu w'umuhanzi, njyewe ndigisha, ndi umuniga, ndaririmba, ndigisha, imirongo ndayifite. Arambwira ngo afite igitaramo. Ku kabari hano ku Zamana gasantere. stage. Oya, reka nkubwire, ahubwo kwanza banze umpe nk'umurasiko wawe, uri kumva, banze numve niba byibura wenda waba umuhanzi usobanutse. Ye, naramukunze mbura ubushobozi Oya, ni aba itonde cyane, banze nkukubitire ingoma sha, numva. Ako master, mutere kuri ya mirongo. Banza kubanza uvuga, ukubite freestyle yawe, banze numve nk'umuntu nk'umuniga. Yes. Ya, naramukunze, maze kumukunda mbura ubushobozi, ninjira umujyi wa Kigali nzana umugati, ngeze ye. Ugarukiye aho ngaho, uyu muntu wamukuye he? Namukuye hariya mu gasantere. Ntabwo none se uyu muntu uri kuririmba imigati, nakubwiye ngo iki? Ujye ubazana mbanze mbigisha indirimbo nziza zifite imirongo, message. Niyo mpamvu ndi hano Urubyiruko rw'u Rwanda, mbabwiza ukuri, njye narenze imisozi nk'ikintembera, nasanze ababyeyi batwibazaho urubangije. Wamwumvise? Bajya bumva Bamwita hip hop. Masterman, master. Ibisabwa ni ibihe se basi? Kuzamura. Unyigishe. Yabikubwiye se? Nabikubwiye. Akarindwi Ntabwo wari wabimbwiye ariko. Akarindwi k'urwagwa n'5,000, njye mpita nkugira umusitari. Umva, uhita umenyekana. Karindwi. 5 byihore nzasa n'ibiti. Oya, ntabwo njye nshaka ijerekani, ndashaka koko. karindwi k'urwagwa n'5,000. Ibyo 5,000 rega nta kindi, ni kubigura amasede n'amafurashi kugira ngo uhite umenyekana. Utangiye gutemberaho. CD. Njye ndayaguze, ndayashaka. Urayashaka, urayazana usanga. Nintayaguza ndayiba. Kwanze mva nkubwire, cara ahangaha nawe tukwakire muri studio. Mwakire. Nzabimenya neza koko. Ako. Ahubwo wowe. Bamwita master. Icara kuri iyo ntebe. Ubu ngubu rero wageze muri studio, wageze muri studio, wowe ntiwitinye, uri kumva? Wagezemo no muri Aba ni studio. abafana babwiraga. Aba ngaba nibo bafana banjye. Iyo ndi kurapa ahangaha ndi njyenyine, njya kubona nkabona Bamwita bamanitse master. amaboko. Cyangwa kuririmba ni nko gusara, nabyo bisaba gushyirika ubuta. Kandi mva rero nkubwire, niba ushaka kuba umuhanzi genda gake, kwanza ibugumya. Mva shange no nkubwire, none se uriya muhanzi wawe aryo yitwa ngo iki? Ngo bamwita ngo Damascene. None se ubwo urumva Damascene ari izina? Ubwo urumva bibaye bibiri, ngomba kumukorera izina ryiza ry'abaji, uri kumva? Ry'abantu. Nkakamukorera n'20 ifite n'ibitero bibiri. Bitwika. Bitwika, uri kumva? Ubundi akahita aba umuhanzi wa nyawe. Yazanye angahe? Nabonye yitwaje 4,000. 4,000. Okay, 4 se karimo cyane. Ariko butuje, ndashaka ibintu byo kurya, master, ndatwaraho bibiri. Sinamusabye akarindwi k'urwagwa se? Ndaguha amacupa abiri. Nkakose kwa misi yose. Reka, ndatwaraho bibiri. 2,000. Twara ibindi bibiri kuko ninjye Ariko ubaza. ntarebe na nimugoroba wenda ushobora kunzanira undi. Umva, nzamuzana za karisa nyinshi cyane, ariko izo 2,000 ugomba kuzibona. Umva se, ntarebe ibyo ndabikora niyongoje, na nimugoroba wenda banzanira undi mugihe. Niko bimeze. Wenda amasente. Kumva amaso wabyemeye. Umva se, haguruka ahubwo wowe, zana ibyo 4, zana ibyo 4, ubundi nkwereka si CD se na furashi, kugira ngo Iyo mungira nka bitatu koko, ni 4 gusa mfite ubuse. Oya, twasanze dufite akazi kenshi, turabanza tugukorera izina Damascene wapi, uri kumva? Tumara gukorera izina dukora n'20 twika. Utwika Uri uhita kumva? wimanukiye. Ubwo uzajya kuri stage ugahita ubashwanya. Koko muzabinkorera n'ejo muri ku kabari za amasiteke? Oya, mubaze. Bamwita master. Mubaze ku kabari se. Ako banza umukomere ku mirongo Oya, nk'ingahe? oya, ubundi ntabwo nta mpamvu yo kugira ngo master nkomeze mwigaragarize, uri kumva, ataranyereka ibikorwa. Mereza ibyo 4. Nabizane tubitsindire. Uyu muntu ubika muri mugondo ubu bizavamo. Kanyaba noneho kuri telefone bamungize umunyacyaro. Oya. Kanyaba kuri Oya, telefone. Oya. Ugende ku busantere nyabikuzi bamumbonyemo umunyacyaro. Oya, Ndayafite oya. njye master. Twebwe dukunda Oya, ibintu yaza. bikorera hano muri Oya, studio. oya. Twebwe Ibintu dukunda ibintu bibera aho bibera hano muri hanyu. studio. Kambereke cyabakiza kanyaba ku kabari munamenyekanishe, ngitegura n'akandi gacupa noneho Turakumenyekanisha tugasangira. amafaranga. Uguragura n'icupa ariko. Yes. Ahubwo twagiye. Munamenyekanishe akuze Duhindura amasiteke. n'ingendo. Ingendo. Duhindura n'ingendo, wabaye Reka umunyacyaro. sha, reka mwana noneho nagamo n'akagofero master ko tubajya kubika iriya ngoma. Oya, iriya ngoma iri muri studio, nta muntu wayikoraho, hariya ni muri studio iri. Studio abafunze. Hariya ni muri studio. Ndarunywa naruhashye aze ndo unamuhe nukomeza kungura ndagutwara mu ntoki ndakumbuta bo ntacyo. Yatangiye ari mitsingi bigabanya icupa riba batatu iki wowe ntarwiguriye nyine uzanye n'uru rwa gatumba bigabanya icupa ari batatu ngo umunani banywa fata ngo aburugwagwa barahomba. Ni akazi kanyu sha, umubwira gutyo nkubwire rebera kure. Sha, uru ni urwagwa ndagatora zema wezo kora wacupu ndakunywa uretse tangiye kunkina ibiki wo ntakwiguriye we mani nawe yarefa. Njye ndashaka kujya kwita mbagira abasitari mwana. Uzamara stage hariya ku kabari. Ibyo ni ibintu byoroshye cyane. Ni ibintu. Stop, muyamwita. Awiriwe kazu. Kazungu nyawe ngeze ngo ndi umusirimu. Kubura hari umuntu ugisinda komangwa. Ntabwo yasinze, yashize inyota maze ngo Izuba iminsi itatu ry'aya atarasinda. masaha. Asinda amazi cyangwa usinde amari? Amva mbese uko yabaye. Kwanza amafaranga yanjye ubundi mugiye. Nyine uno mupeti yasanze ndimo ndaririmba, ahita ambwira ngo afite umuntu bita manager, ngo yamuzana akajya ankorera indirimbo ya ndirimbo nyine njya mubwira. Arebe gukora si umufura muhita azi kirafasha kwa umufura muhita ubundi azi gukora indirimbo. Njyewe? Wowe. Njyewe ndi umuhanzi. Mutere ku ya mirongo ariko. Mukubita umurongo, abantu musinda ku manywa muzabona ishyano. Yeah. Ya. Apo ntarimo aribyo nzi kubiririmba. Gasinda mareke uragatumba utashye yo yo. Ubu simburusha njyewe. Njyewe ni ngatumbe wamwumvishe. Oya, bayita bato, bayita bato, manuka nawe, bayita bato, bayita bato, araguhaye. Ahubwo aradutinza ibintu byose usanga. Njyewe ngenda kugira umusitari, uyu munywera inzoga atayitwishyuza. Ngenda kugira umusitari. Ndabizi sinari ko wayitwimara, ahubwo ari mu mpakanya ngende. Dore we. Ava. Ariko utonde bakurikira. Oya, ngwino tugende, ngwino tugende. Nkubise umuntu wasinze. Ubundi bagufashe mu ngoto nkagukura. Yende kugeza ku kabari. Ariko twigendere mu nzu. Tutagaragara nabi nk'abahanzi. Tutagaragara nabi nk'abahanzi. Urabona ko ari akantu katasaze. Bantu nawe kavura umuheto. Nakugeza mu rugo akayoga.